nubwo turi mu ijoro ariko nshimire abashinzwe umutekano bari muri izi nce, nshimire n'abayobozi b'inzego z'ibanze baduhaye aya mahirwe yo guteranira hano, namwe tubasabiye umugisha muri uyu mugoroba. Nshimiye n'abarimo kudukurikirana baticaye hano, bari mu kazi, abamotari, abarimo gucuruza, abari mu ngo zabo, n'abanyeshuri batambuka. Mwese Imana ibaha umugisha. Iyo amatwi y'umuntu Imana yayahiriye, iminota mike irahagije ngo umuntu yumve ikintu kidasanzwe. Nimugoroba nigeze kubona umushyitsi, nigeze kubabwira yuko turi kumwe n'abashyitsi b'abadivantiste n'abashyitsi batari abadivantiste, ariko impano mfite nizo nageneye abashyitsi batari abadivantiste. Hari uwo twari turi kumwe nawe nimugoroba, yaba yagarutse? Umushyitsi utari umudivantiste twari kumwe nimugoroba? Nimugoroba twari kumwe? Simbizi niba nimugoroba yari ahari. Muri uyu mwanya nagira ngo ndebese hano twicaye haba hari umushyitsi, haba hari umushyitsi. Ubwo iyo mvuga abashyitsi ndavuga abatari abadivantiste. Hari uwo barimo? Hari urimo? Ndabona umuntu umwe, ntago mbizi. Yego. Mani guha umugisha nawe. Yego, mwahagurukiraho muri nkabaha impano muri uyu mugoroba, akaba ari namwe mpera. Reka mpamagara umwigisha wacu wa mbere. Yego, genda undamukirize bari abantu, ubifurize ikaze, ubampere n'impano y'ijambo ry'Imana. Yego, icyo gitabo kizagufasha mu rugendo rw'iby'umwuka rwose. Reka muri uyu mugoroba ntange na promosiyo mu bamotari turimo kwigana hariya. Haramutse hari umumotari udasanzwe ari umudivantiste, atambuke muhe impano nageneye abandi bamotari. Yego, umumotari wumva abanguka, ariko ubwo wagomba kuba ari mu kazi. Hari umumotari uri hafi ngo aze muhe impano? Yaje ntaraza? Egera hino rwose, mumuhe amashyi menshi cyane. Iyo ni impano uhawe, waparitse neza. Umuntu uparika ahantu basenga baparitse neza. Rwose hari indi mpano imwe turaha abantu barimo gucuruza. Ubwo umuntu ucururiza muri iyi karitsiye uri hafi nawe aze afata impano yahariwe abacuruzi. Ndamubona akazungu yaje. Mumuhe amashyi rwose. Buri munsi tuzaza tugira abantu tugororera bahagarariye abandi. Ujye uba uri hafi rero. Biragaragara ejo nzagororera umunyeshuri uhagarariye abandi. Muri uyu mugoroba dufitanye umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana utari bube munini, kuko tubasaba yuko ejo mwazazinduka. Murabona ko amasaha yacu arimo kwihuta. Tubahaye ikaze mu nzu y'Imana, ahantu abantu b'Imana babiri cyangwa batatu bari, Yesu aba ari kumwe nabo. Kandi aho ijambo ry'Imana rigiye kuvugirwa ntago haba hakiri nk'aha handi. Niyo mpamvu mbahaye ikaze. Ndagira ngo mbasabe mujye juru dusenge, dutangire kwiga ijambo ry'Imana. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Abana bawe twongeye kugira umugisha udasanzwe wo kuganira ijambo ryawe. Tuje imbere yawe kugira ngo abari barushye babone imbaraga kuri wowe. Dukeneye ubwenge butwigisha gutandukanya icyiza n'ikibi. Dukeneye imbaraga zo kwihanganira ibigeragezo turimo gucamo. Dukeneye ubushobozi buva muri wowe butuma imbaraga z'abadayimoni zigirayo. Dukeneye ububasha buva kuri wowe kugira ngo uturamburire ibiganza tubone imigisha itubeshaho mu buzima bwa buri munsi. Ariko dukeneye n'umuti wo gusiga ku maso kugira ngo tubashe kumenya w'igihe kigeze, kugira ngo nuza utazadutungura. Ubwo ari wowe dutezeho amakiriro, akaba ari wowe dutezeho byose, yaba barimo gutambuka, yaba bari mu mirimo yabo, yaba natwe abicaye hano. Mu minota tugiye kumara twiga ijambo ryawe, uduhe amahirwe yo guhuriramo nawe, kuko ari wowe nyiraryo waryandikishije. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Muri uyu mugoroba nagira ngo dusangire icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo indangagaciro zabafashije
kumenya ko Yesu agiye kuvuka. Indangagaciro zabafashije kumenya ko Yesu agiye kuvuka. Kubera iki nifuza ko twiga ku ndangagaciro zafashije abantu bo mu gihe cya Yesu kumenya ko Yesu agiye kuvuka no kumenya ko yavutse? Nuko izo ndangagaciro zizongera gukenerwa mbere y'uko Yesu agaruka. Abantu benshi bo mu madini atandukanye, mu misengero itandukanye, abakire n'abakene, abavuga rikijyana n'abatazi n'abatagira umwanzuro bafata, abo bantu bose barahamagarirwa kuba maso kuko Kristo agiye kugaruka. Ayo ni amagambo ajya avugwa n'abantu bo mu madini atandukanye. Abo muri ADEPR barabivuga, abantu bo mu bagatulika barabivuga, abantu bose n'abatagira idini muraganira akakubwira ati ariko aho ibi bihe twaba turimo ntabwo ari bya bihe byo kugaruka kwa Yesu bavuze. Muri ibi byumweru bibiri nzabereka yuko na korowani nayo igaragaza yuko Yesu azagaruka. Ariko kugaruka kwa Yesu kuki kuzatungura abantu? Nuko indangagaciro zafashije abantu kuvuka kwa Yesu bakabimenya. Izo ndangagaciro abantu batazifite bazahura n'ikibazo cy'uko Yesu azagaruka ntibabimenye. Muri uyu mugoroba nagira ngo tubanze twinjire mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka turahabona indangagaciro ya mbere. Iyi ndangagaciro ya mbere yabonetse ku babyeyi ba Yohana Umubatiza. Aba babyeyi ba Yohana Umubatiza bari abantu bakunda Imana, ndetse bagize umugisha wo kumenyeshwa ko umwami Yesu agiye kuvuka, ndetse banamenyeshwa ko umwana wabo azaba ubanziriza uwo mwami wari ugiye kuvuka. Igice cya mbere umurongo wa 5, ku ngoma ya Herode umwami w'i Yudaya hariho umutambyi witwaga Zakariya wo mu mugabane wa Abiya, wari ufite umugore wo mu bakobwa ba Aroni witwaga Elizabeti. Indangagaciro ikomeye n'icyayitanze, bombi bari abakiranutsi imbere y'Imana, bagendera mu mategeko n'imihango by'umwami Imana byose, ari inyangamugayo. Amen. Kristo kugaruka kwe, umuntu utari inyangamugayo ntashobora kuzabona Imana mu maso. None se ubu bunyangamugayo ni bwa bundi bwo kureba umuntu ngo uyu ni imfura y'u Rwanda? Oya, ni ubunyangamugayo bakuye mu bintu bibiri. Bibiliya ivuga ko bari abakiranutsi imbere y'Imana, bakagendera mu mategeko n'imihango by'umwami Imana byose. Amen. Abantu bakomeza amategeko y'Imana kandi bakagendera mu mihango y'ikijambo ry'Imana ribasaba, aba bantu uko bucya bukira Imana izagenda ibahindura inyangamugayo ku buryo Kristo azagaruka asanga ari bo bantu b'abakiranutsi gusa. None se isi y'uyu munsi kwirimo gusaba ko tuba abatubuzi, isi kabirimo gusaba ko tuba beskoro, isi kabishaka yuko umuntu avukira mu kinyoma, agakurira mu kinyoma, agashakira mu kinyoma, fiance ukamuhabwa n'ikinyoma, ubukwe bwawe bukaryoha kubera ibinyoma, warangiza nawe ukabyarira abana mu kinyoma, ukazapfa mu kinyoma, no kugushyingura bakagushyingura mu kinyoma. Nta bantu mujya mubona bavugwaho ibintu mutigeze mubona? Kuva abantu baratangiye batitondaga, yari umuntu mwiza, nta muntu wamugezeho ngo abwirirwe, kandi bari baramwise biryo wiziritse. Abo bantu ntabwo mujya mubumva? Aba yaravukiye mu kinyoma no gupfa, bakamukurikiza ibinyoma by'imico myiza atigeze agira. Indangagaciro y'ubunyangamugayo bukomotse mu gukomeza amategeko y'Imana, ubunyangamugayo bukomotse mu kugendera mu mihango y'umwami Imana, ibyo byombi. Reka ngire ikintu mbabwira. Iyi ndangagaciro yatumye n'umwana babyaye yahindutse umwana udasanzwe. Uko isi irimo kwegereza gusoza, abana benshi bakaba barimo kunanira ababyeyi, ndetse hakaba hari n'ababyeyi barimo kubyara abantu bazarushya isi gusa. Dukeneye kugira ubunyangamugayo buturuka ku Mana, aribwo buzadufasha yuko n'abana bacu bazahinduka abateguza abantu kugaruka kwa Yesu. Indangagaciro ya kabiri, turaguma muri icyo gitabo. Bibiliya itwereka neza kuvuka kwa Yesu mu gice cya 2 cya Luka. Bibiliya itwereka neza abami bari bayoboye ko bari Abaromani, kandi Yesu azagaruka ingoma y'Abaromani yasubiranye imbaraga iruta izo yari ifite
gute mu gihe Yesu yavukaga? Ibi ni ibintu bisaba buri muntu wese kubikurikirana. Ariko Bibiliya itubwira irindi tsinda ridasanzwe ryavumbuye yuko Yesu yavutse. Ariko se iri tsinda ryafashijwe n'iki? Luka igice cya 2, marayika abwira abungeri ko Yesu avutse. Umurongo wa 8, muri icyo gihugu hari harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagiranira burabagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza bavukiye mu murwa wa Dawidi, uzaba Kristo umwami. Amen. Aba bantu bitewe n'inshingano z'ubuzima bari barimo, aba bantu b'abungeri babaga mu misozi, rimwe na rimwe nibwo babonekaga mu rusengero, ariko ubuzima bari barimo bubagoye. Baricaraga bakaganira batari kubu tuzamenya aho igihe kigeze, ubu tuzamenya amateka yo kuvuka kwa Yesu gute? Barangije biha gahunda yuko buri mugoroba mu gihe bazaba barimo kurinda imikumbi yabo ngo ibirura bitazamo, bazaza banitoramo abagerageje guhabwa amakuru yo kuvuka kwa Yesu, noneho bakazaza bayaganira. Icyo kiganiro rero bacyitaga igikumba, cyabaga ari ikiganiro kiryoshye. Ufite experience runaka ku by'Imana bamuhaga ijambo akarivuga. Noneho rero marayika w'Imana araza batungura bari mu kiganiro cyo kuvuka kwa Yesu. Arangije ababwira ati, aho mwari mugejeje nje kubabwira amakuru azaba umunezero mwiza. Nshuti zanjye, ibintu twirirwamo, ibintu tuganira, ibintu dutindamo, marayika yaje yandika icyo asanze uvuga. Turi mu biganiro by'amayikipe, ikipe yacu twaguze umukinnyi, Champions League badusezera, ariko ubutaha nzagaruka, kandi ubwo arimo arabivuga atuye hano hirya. Wowe uzagaruka muri Champions League? Hari n'imyenda y'ikipe ugira. Ariko turi mu biganiro, tuba twashyushye, ukabona abantu barimo barashwana bafatanye mu mashati ngo ikipe yanjye ngo wayitutse, kandi ikipe ziri mu Burayi cyangwa mu Bwongereza. Icyo nashaka kubabwira ngiki, ikiganiro ufite, abamarayika b'Imana bajya batuzanira amakuru y'ibigendanye no kugaruka kwa Yesu, ariko bagasanga inkuru turimo ntibazicengezamo inkuru zabo. Twagiye duhomba cyane kwicara mu biganiro bidafite icyerekezo. Icyo nashaka kubwira ngiki, ibintu uharaye muri no minsi, ibintu wahaye umwanya muri no minsi, bishobora kukwaka indangagaciro cyangwa bikaziguha. Imana ishimwe yuko igihe aba bashumba marayika yabatunguraga, muri ako kanya habonetse ingabo zo mu ijuru nyinshi, zari ziri kumwe na marayika uwo nguwo, zisingiza Imana ziti, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, mu isi amahoro y'Imana abe mu bo yishimira. Abamarayika bamaze gusubira mu ijuru, abungeri baravugana bati, nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo, iby'umwami Imana itumenyesheje. Barangije barihuta. Umuntu urandaga ntashobora kuzamenya kugaruka kwa Yesu. Bari bafite impamvu zituma bavuga bati, tubanze tureke amezi mabi abanza atambuke, noneho amezi meza azaze. Umuntu utegereje igihe cyiza ngo bari bwazakangukira ibintu by'Imana, azarinda apfa igihe cyiza atakibonye. Umuntu utegereje kuzabona mu kazi habonetse amafaranga, cyangwa akazi kagabanutse, ngo bari bwajya gusenga, ajya gushaka Imana, azarinda apfa icyo gihe kitabayeho. Kuko uko bucya bukira niko Satani ashyira inzitizi imbere yacu kugira ngo tutabona umwanya wo gusanga Imana. Baravuze bati, dufatirane tugifite aya mahirwe, indirimbo y'abamarayika ikiri mu mutwe wacu, ibi bintu bikituryoheye, dufate umwanzuro tujye i Betelehemu kujya kureba umwami wavutse. Kubera iki bafatiranye? Ibintu by'Imana iyo biraranye bucya byagabanyuye imbaraga byari bifite. Nshuti zanjye, aba bantu barangije baragiye, ariko Mariya
bamubwira amagambo. Bamaze kumubwira amagambo, Bibiliya iravuga ngo Mariya abika ayo magambo yose mu mutima we, akajya ayatekereza. Njya nibaza kuki aba bamarayika baririmbye Yesu yavutse, kuki batagiye kuririmbira aho Yesu yavukiye? Mu by'ukuri inshuti zanjye, nagira mbabwire ngo iyi ndirimbo ya mbere yagombaga kuririmbirwa aba bantu bari bafite ikiganiro kigendanye no kuvuka kwa Yesu. Abamarayika b'Imana muri no minsi barimo baramanuka, ariko bamanukira abantu bafite amatsiko n'ubushake bwo kumva bashaka Imana. Indangagaciro ikurikira, tujyane muri Bibiliya muri Matayo igice cya 2. Abantu mujye mwibuka ahantu twiyigiye Luka igice cya mbere, Luka igice cya 2, tugarutse muri Matayo igice cya 2. Abanyabwenge baramya Yesu. Izi zose ni indangagaciro. Kristo kugaruka kwe ntushobora kuzabimenya, ntushobora kuzamenya imperuka igihe izabera, ntushobora kuzamenya igihe cy'Imana cyo gutabara mu gihe izi ndangagaciro utazifite. Abanyabwenge baramya Yesu. Aba bagabo baricaye, bari barize amashuri. Buriya Imana, hari abantu bazi ko Imana ikorana n'abantu bize ibishuri byinshi, kimwe nuko hari abandi bafite ubujiji bazi yuko Imana ikorana n'abantu b'inkandagira bitabo. Reka ngire ikintu mbabwira, dufite indirimbo nziza ivuga ngo irembo ryugururiwe abashaka agakiza, ngo abakire n'abakene bose bagire gute? Barinyuremo. Icyo nashaka kubabwira ngiki, duhereye ku nkuru y'abantu bari abashumba batazi iby'amashuri, batazi ibintu ngo birava he bijya he, ariko marayika w'Imana yaraje abasanga mu kiganiro gifatika, arababwira ati muri bamwe mu bagomba gufatanya natwe kuririmba. Noneho rero Imana yarongeye iragenda ireba abanyabwenge. Buriya nagira mbabwire, hari ikibazo hagati y'abakire n'abakene. Abakene bahora babona abakire aribo bafite umwanya, kubera ko bafite amafaranga, kubera ko bafite iki. Umukene aricara ati ngewe no kubaho birangoye, bariya abakire baba bafite umwanya, njya mbona bagira umwanya wo kureba amateleviziyo n'iki. Ariko abakire nabo iyo barimo kwitegereza abakene baravuga ati bariya abakene bafite umwanya, nta kazi bagira, nta miserero, nta bizinesi, ntaki. Noneho ushobora kuganiriza umukire akakubwira uburyo abakene, akavuga ati mperuka umunezero ntaragira amafaranga. Ariko uramutse umubwiye uti yansigire usubire uko wari uri, yayasiga? Mwiriwe. Niba amafaranga yaramwangije, yayahaye abayakeneye akagenda. Icyo nashaka kubabwira ngiki, Imana mu kuvuka kwa Yesu, ibyo yakoreye abitwa ko batabona umwanya, ni nabyo yakoreye abafite umwanya muke. Kugaruka kwa Yesu bizatungura abantu bibwira yuko bo nta mwanya bafite wo gushaka Imana, ahubwo hari abawufite batawubonera umwanya. Nshuti zanjye, aba bantu baricaye bajya mu bitabo biga inyenyeri, bigaga ibigendanye n'imitwe y'inyenyeri. Mutazaza mugira ngo muri no minsi nibwo dufite abanyabwenge, ahubwo ubwenge bwasubiye inyuma. Ubu bwenge murimo kubona turimo gukoresha, Bibiliya yabwise ubwenge bw'inda. Abanyabwenge barabakera. Ubu ni ubwenge bw'inda, ni ubwenge bwo kuza ugacunga umuntu agiye kugurisha ikibanza nk'aha, ugahita umubwira uti rero iki kibanza cyawe nta cyangombwa gifite, agahita kikuzanira ati singiki, uti reka ngishyire muri computer urebe ko kirimo. Ni ubwenge bw'ubwesukoro, bw'ubutubuzi, ni ubwenge bwo gukunda umuntu kubera ko hari icyo umushakaho, ni ubwenge bwo kugira ngo ugire ubusambo, kugira icyo utanga. Reka mugire ikintu babwira, Bibiliya iravuga ngo hari n'ubwenge bw'inyamaswa abantu. Ariko kera hariho abanyabwenge babona inyenyeri idasa n'izindi, bagira amatsiko meza, bakurikirana iby'iyo nyenyeri, baravuga bati no tujye mu bitabo byacu tumenye ikiriya nyenyeri isobanura. Bajya mu bitabo by'abanyabwenge b'iwabo i Babuloni, igitabo baragisoma, baza kugwa ku ijambo ry'uko hari umugabo witwaga Balamu wigeze avuga yuko hari inyenyeri izaza mu kirere idasanzwe.
Baramu baramukurikirana babona amateka ye. Barangije rero baravuga bati rero ibitabo byacu nubwo twabisomye nta bushakashatsi bufatika birimo kuduha, reka dukurikirana Abisiraheli, nibo bantu bajya bagira ibitabo birimo amateka yo mu rwego rwo hejuru. Bibiliya iravuga ngo bahindukirira ibitabo by'Abaheburayo. Mu gitabo cy'Abaheburayo bagezeyo rero batangira kugenda bakurikirana urutoki rwerekanaga ubuhanuzi ahantu hose havugaga inyenyeri. Barangije baravuga bati rero ubwo ibi bintu birimo kuducanga, duhaguruke tugifite amatsiko, dukore urugendo tujye muri Isiraheli, nituhagera byanga byakunda turamenya iby'iyi nyenyeri tutarimo gusobanukirwa. Inyenyeri yabagiye imbere, barayibona mu kirere. Inyenyeri iragenda, yageraho igicu kiri gikarishye, inyenyeri ikarabagirana kurusha uko yari imeze. Bagera ahantu ikirere kiza kiri, inyenyeri irabayobora ibatera kuraje. Baraza bisanga i Yerusalemu. Bageze i Yerusalemu, inyenyeri ihagarara hejuru y'urusengero. Barangije baravuga bati ubwo inyenyeri ihagaze aha, tukaba tugeze ku rusengero rw'Abayahudi, twinjire tubabaze ibyo iyi nyenyeri isobanura. Barabaza bati ko twabonye inyenyeri, kandi iyi nyenyeri tukaba tubona ibimenyetso byerekana ko hari umwami w'abami wavutse ufitanye isano n'iyi nyenyeri, bimeze bite? Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye Yerusalemu, barabaza bati umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumuramya. Amen. Byatangiye ari amatsiko, byatangiye ari ugusoma ibyo batumva. Imana igenda ibajyana basobanukirwa, bigezaho noneho banamenya umwami wavutse ko ari umwami Yesu, kandi barabaza bati ari hehe? Ndagira ngo mbabwire ngo uyu munsi wa none Bibiliya ni inyenyeri izafasha abantu kugeza ku kugaruka kwa Kristo. Abantu bazatangira bafite amatsiko basoma ibyo batumva, ariko igihe kizagera ubu abantu barimo barasoma igihe, barimo barasoma ibinyamakuru imvaho, abantu barimo barajya kuri interinete, barimo barajya kuri za YouTube channel bagakuraho amakuru, ariko amakuru barimo kubona ntafatika. Abantu bagiye gutera umugongo ibitabo bya gipagani, amaso yabo bayahange Bibiliya, kandi Bibiliya izabageza ku kugaruka kwa Yesu. Amen. Umuntu udafite amatsiko, umuntu udashaka gushakisha Imana ngo asome, amenye, ayoborwe n'iyi nyenyeri y'ijambo ry'Imana, ntashobora kuzahinguka ku kugaruka kwa Yesu. Bibiliya ikeneye gusomwa n'abanyapolitike bo hejuru batabwiye Imana ko babuze umwanya. Bibiliya ikeneye gusomwa n'abaganga batabwiye Imana ko babuze umwanya. Bibiliya ikeneye gusomwa n'abantu bayobora za gereza n'abarinda abagororwa batabwiye Imana ngo turi very busy. Bibiliya ikeneye gusomwa n'abakire, ba bandi bajya Dubai bakavayo bajya mu Bushinwa batajya babona umwanya. Bibiliya ikeneye gusomwa n'abasirikare, babandi bahora bahanganye n'umwanzi, kuko nabo bafite umwanzi Satani nawe ubahiga. Nta muntu n'umwe udakeneye Bibiliya. Ariko Satani agiye gutera abantu kuzaza babyuka bajye mu madini babyine batahe batayisomye. Nshuti zanjye, indangagaciro y'amatsiko meza. Abantu benshi bafite amatsiko meza, igihe kigeze, ese umwami Yesu ari hafi kugaruka, imperuka Bibiliya yivuzeho iki? Iki kintu kibaye Bibiliya yacyanditseho iki? Abantu bafite amatsiko nk'ayo ngayo Kristo azaza abigishirize. Nshuti zanjye, ikindi kintu nashakaga kubabwira gikomeye, nimureba neza, aba banyabwenge baragiye bagera kwa Herode, basanga Herode nta makuru yifitiye, yari yifitiye amakuru yo kuguma ku ngoma, yari afite ubwoba ko Yesu aje kumukura ku ngoma. Ariko ikintu gitangaje,
Herode uyu yahamagaye abayobozi b'idini arababaza ati se amakuru ndimo guhabwa niyo? Abayobozi b'idini baramubwira bati tuza, nta cyabaye kandi n'ikinaba tuzakikubwira kuko nitwe tuba dufite amakuru. Kugaruka kwa Yesu bizatungura abayobozi b'amadini benshi, kandi mbabajwe nuko abayoboke babo baticara ngo bababaze ibyo kugaruka kwa Yesu. Ubu dufite abantu benshi bameze nka rya somo ryo muri Bibiliya, twirire twinywere kuko n'ubundi ejo tuzagira gute? Tuzapfa. Aba bantu banyabwenge rero bagize gutya, babona nta makuru babonye, bagisohoka, ya nyenyeri irongera iraboneka. Babonye iyo nyenyeri barongera baranezerwa cyane, baragenda. Bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya, baramupfukamira baramuramya. Ntago baramije Mariya, baramije umwana we Yesu wavutse kuko ari we wari umwami. Maze Bibiliya iravuga ngo bahambura imitwaro yabo, bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi. Ibi byari ibimenyetso byakoreshwaga ku mwami wavutse. 12 baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode, banyura iyindi nzira basubira iwabo. Imana yabahaye iyerekwa, irababwira iti iyi nzira mwajemo ntaba ariyo musubizamo, kuko ndabizi neza ko umwana wanjye bamufitiye urwango. Mu nzozi mwiyerekwa bari basigaye bumva ijwi ry'Imana, kandi hari aho musomye babikubitishije abantu ntibibaho. Ubu dufite abantu birirwa bakangisha abantu inzozi zidafitanye isano n'inyenyeri bayobora. Dufite inzozi z'abantu bashaka kujya muri Amerika, abashaka abagabo b'abazungu, abashaka kujya kwiga hanze, ariko nta muntu n'umwe ufite inzozi zo guhinduka umuntu w'Imana. Ntawe. Izo ni inzozi zidafitanye isano n'inyenyeri. Inshuti zanjye, ndagira ngo tugaruke muri Luka, mbereke izindi ndangagaciro twihuta kubera ko igihe cyatujyanye. Nimujya muri Luka igice cya 2, tuhabwirwa abandi bantu babashije kumenya kuvuka kwa Yesu. Aba bantu kandi izi ndangagaciro zabo zarabafashije cyane. Mbega uburyo izi ndangagaciro tuzikeneye mu gihe tutegereje kugaruka kwa Yesu. Umugabo umwe witwaga Simiyoni yakoze akazi k'ubutambyi, ariko uko agenda asaza, ariko agenda arushaho gukunda Imana cyane. Dufite ikibazo cy'abantu bakunda Imana ari bato, uko basaza bagasubira kuri za kanyanga, bakagenda bagasubira mu bintu by'ubupfapfa, ku buryo umureba ukabona ashaje nabi. Uyu musaza wakoze akazi k'ubutambyi yasabye Imana ngo mu minsi azaza ajya gutamba, uko asaza ajya arushaho kuryoherwa n'ibyo akora. Aza kwicara abwira Imana ati Imana, ni isezerano watanze kandi ushatse warimpa, sinzave muri ubu buzima ntabonye umwami Imana. Iri ryakagombye kuba isezerano ryacu. Jya wumva usaba Imana yuko udakwiye kuzava muri ubu buzima utabonye Imana, utamenya Imana, utakiriye Imana. Icyabaye ni iki? Umurongo wa 25, Luka igice cya 2. I Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simeyoni. Uwo yari umukiranutsi witonda, kandi yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Umwuka wera yari ari muri we. Amen. Reka njye ikintu mbabwira. Uyu mugabo, abantu bazaba bategereje kugaruka kwa Yesu bagomba kuzaba bafite ibi bintu mu buzima bwabo. Icya mbere, yari umukiranutsi bidaturuka ku kwibombarika. Icya kabiri, yari umuntu witonda, nubwo yari umukiranutsi ntabwo yabikangishaga. Ariko uyu munsi wa none umuntu asigaye agira gutya akabona inzoga arazibashije, arazicitse, yarangiza akajya kuri YouTube channel. Ubu nari umupagana ariko Yesu yagize neza, amena. Ubu nta n'ikindi cyaha ngikora, ntimunyinisha ubu ngubu ndi umwami Yesu. Mujye mugenda gakeya, mujye mugenda gake. Kuba umukiranutsi ntibitwemerera kwiyemera. Ugahura n'umuntu yasinze, wenda we wagize amahirwe urazicika, wajya kumva umuntu agiye kukwegera ngo agukoreho yiramire, ni umusinzi. Ukumva umuntu avuze ngo toka Satani kwa jina la Yesu. Ninde wababwiye yuko umusinzi ari Satani? Ninde wababwiye ko umusinzi ari dayimoni? No. Ni umuntu w'Imana Satani yangije, kandi Kristo aramushaka.
uyu yari umukiranutsi witonda. Ubukiranutsi yari afite ntibwari iturufu yo gukubitisha abandi, kandi yari afite amahirwe kuko yategerezaga ihumure. Hari ibintu byari bibi mu maso ye, hari ibintu byari bitagendaga neza mu idini, hari ibitagendaga neza mu miryango. Arabyitegereza ariko aravuga ati nzi neza yuko ihumure ry'Abisiraheli rizaza. Abantu bariho mu minsi y'imperuka bagomba kuba ari abantu bafite indangagaciro yo gutegereza ihumure ryo kugaruka kwa Yesu. Si ibyo gusa kandi Mwuka Wera yari ari muri we, yari yarahanuriwe n'Umwuka Wera yuko atazapfa atarabona Kristo w'Umwami Imana. 27 rero indangagaciro idasanzwe. Umunsi umwe ntabwo ari we wagombaga gukora, kuko bajyaga bajya kuri gahunda yo gukora bakakubwira bati wowe urakora uyu munsi, wowe uzakora ejo. Uyu mugabo yagiye kumva, yumva adafite gahunda, yumva ijwi ry'Imana riramubwiye ngo haguruka ujye ku rusengero, kuko uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Arahaguruka aragenda. Agezeyo abona ababyeyi babiri b'abakene bateruye umwana w'uruhinja, umwana uhetswe mu myenda idasanzwe, umwana udatandukanye n'abandi. Uwo mutambyi wari uhari uwo munsi yari umutambyi wikundira ubutunzi. Igihe bamubwiraga amazina ya Yesu ngo yayanditse nk'umuntu wandika umwana usanzwe, kubera ko yari afite ababosi bandi arimo kureba mu maso avuga ati bariya byibuze ndagira icyo mbakuraho. Ibi bintu bizaba byeze cyane mbere yuko Yesu agaruka. Umuntu azaza guha serivisi izo arizo zose, ariko adatumbira icyo Imana iri bukore muri wowe, atumbiriye icyo arasigarana. Icyabaye nta kindi, Mwuka Wera abwira uyu musaza ati wowe genda wegera uriya mutambyi. Umusaza aragenda yegera umutambyi. Uwo musaza nawe yari umutambyi. Wa mugabo amaze kwandika izina rya Yesu mu gitabo mu buryo busanzwe, afata umwana agiye kumuhereza nyina. Simiyoni aravuga ngo nimumumpereze. Hari ubuhanuzi ijambo ry'Imana ryari ryaravuze. Uyu Simiyoni yari afite amaso atareba nk'uko abandi bantu bareba. Mu gihe wa mutambyi wa mbere yabonyemo Yesu amubonamo umwana usanzwe, Simiyoni yakoresheje amaso y'umwuka. Arebye mu maso ha Yesu abonamo ubutware, abonamo ubugiraneza, abonamo umucyo ubengerana, kandi ngo ubwiza bw'Imana bwari bwarakamye mu rusengero. Muri iyo minsi bwari busigaye mu maso ha Yesu, arabubona. Yari umutambyi, yari azi kumenya gutandukanya umucyo usanzwe mu rusengero no mu maso y'Imana. Arangije ahita abwira Imana ati Imana, urasezerera umugaragu wawe amahoro nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye abonye agakiza kawe. Agakiza karabonetse ntikabonetse. N'uyu munsi wa none agakiza gaca mu maso y'abantu bitewe n'ibintu barangariye, ntibamenye ko agakiza kabegereye. Ubu kuba Imana yaremeye ko aya mahema tuyashyiraha, ubu hari abantu agakiza karimo guca mu ntoki, bazakarangarana hano ntibazongere kukabona iteka ryose. Ujye musaba Imana ibamenyeshe ko yabagendereye. Iki kintu cyari ikintu gikomeye. Abantu badafite ayandi maso ntibashobora kuzabona kugaruka kwa Yesu. Ndagira ngo mbabaze, ni ibiki byadutwaye? Mwuka w'Imana aramubwiye ngo ujye ku rusengero uyu munsi, hari rendezvous. Reka mbabwire, n'uyu munsi wa none nubona hari imbaraga zirimo kukugumisha mu rugo, zikumvisha yuko utari bwirirwa ujya ku rusengero, wajya kujya ku rusengero ukumva ubunebwe buraje, ukumva abantu baraguhamagaye, ukumva utuntu tw'utubazo twinshi turashaka kukugota, ujye urwana ugere ku rusengero, kuko uba ari umunsi wawe wo kugendererwa. Uyu musaza amaze kuvuga ibi ngibi yabwiye Imana ngo iminsi nsigaje kubaho nzayibaho nezerewe, ariko ushatse niyo nanapfa mpfa kuba maze kubona n'amaso yanjye agakiza kawe. Indangagaciro irimo aha ni ukuyoborwa n'Umwuka w'Imana, kandi ntujye ku rusengero ujyanywe n'imihango cyangwa gahunda, ukajyanwa n'imbaraga z'Imana. Reka ngire ikintu mbabwira, tugiye guhura n'ibintu bituzirika ku buryo kubona umwanya wo gusenga bizaba ibibazo. Icya mbere, twarabanje tubura umwanya w'Imana,
turangije tubura umwanya w'umurimo wayo mu rusengero, byarangiye n'ubundi tubuze n'umwanya wo mu ngo zacu. Ubu mwese abadamu buriya ni abana beza. Umudamu ufata nk'iminsi nk'itatu mwirirwana, mukaganira mugasangira ibitekerezo, warangiza ukamubwira uti mbwira ikintu gikomeye kikuri ku mutima, agahita akubwira ngo narakubuze. Mumaranye iminsi ngahe? Iminsi 3. Nshaka kubabwira yuko icyo cyuho abagore bacu batubwira ko batubuze kirangana ni gito cyane ugereranyije n'icyuho Imana. Hari ukuntu Imana ijya kubona ikabona umuntu haje gusenga ku cyumweru, ikamureba akaririmba, agatera ikorasi, akakikaraga, yarangiza akabwira Imana ati Imana gira ijambo rimubwira numve. Imana ikambwira iti rega narakubuze. Narakubuze. Ubu hano hari abagabo Imana yabuze, hari abakobwa Imana yabuze, buriya bariya abamotari wabona nabo Imana yarababuze, barimo gushaka amafaranga, kandi amafaranga nayo aba mu biganza by'Imana. Reka mbabwire Imana yaratubuze. Icyo nashaka kubabwira ngiki, shaka umwanya w'Imana mu buzima bwawe, gabanya akajagari, Imana ikubone. Indangagaciro isoza ni indangagaciro nasomye ku mubyeyi udasanzwe usomwa muri Bibiliya ku murongo wa 36 w'igice cya 2 cya Luka. Hariho muri icyo gihe kandi umuhanuzikazi witwaga Ana mwene Fenuweli wo mu muryango wa Asheri. Yari umukecuru wa kera, amaze gushyingirwa, yamaranye n'umugabo we imyaka 7 yonyine. Mu gihe cya kera, kubera ko bashakanaga bakundanye, twebwe hari abantu nzi baherutse gufeta anniversaire y'umwaka babanye. Umuntu arababaza ati kubera icyo umwaka, ati nawo tubona ari muremure. Nabyo ni ibitangaza by'Imana. Kubera iki abantu basigaye bashwana? Njyewe ubwanjye nzi abantu bashwaniye ku rusengero basohotse. Bakimara gusohoka, umuhungu bakazambwira ati fotoranye n'umugeni wawe, akabwira umufotografe ati fotora bwangu birangize. Uzi kwangira umuntu ku rusengero mukiri hafi ya pasiteri, ubwo se uratekereza ko metero ziri hagati yabo na pasiteri n'urugo rwabo bari bamaze kumera gute? Hariho abantu b'abarakare. Uyu mubyeyi imyaka 7 mu Bisiraheli yabaga ari imyaka uko mwebwe mu byita ukwezi kwa buki. Yari imyaka abantu bakundanye, abantu bagendana, abantu bafashanya, ku buryo n'umwana babyaraga muri iyo myaka 7 yajyaga agira ngo papa we na mama we bavindimwe bavuka ku mubyeyi umwe. Ariko ubu ngubu abana tubyara arakureba akareba nasa agahita avuga ati nta kintu mupfana kabisa, ko nawe arabireba akabona ko nta kirimo. Kubera iki? Uyu mubyeyi imyaka 7 irangiye, umurongo wa 37, noneho amara imyaka 84 ari umupfakazi. Mbabaze, imyaka yabayeho neza n'imyaka yabayeho nabi, imyinshi yari iyihe? Yari imyaka yabayeho nabi, kuko imyaka yamaze mu bupfakazi yari imyaka iryana. Ariko Bibiliya ivuga ngo iki? Yanze yuko ubupfakazi bumuherana. Uyu mubyeyi yabanaga n'Imana uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo Yesu Kristo azasanganirwa n'abantu b'abanyamurengwe. Bazaba ari abantu bamaze imihe byinshi mu buzima bubabaje, baraciye mu bigeragezo n'amakuba bitandukanye. Ariko ikintu nshimira Imana, nta muntu n'umwe uzaba waraciye mu bibazo Yesu azagaruka ngo amurebe mu maso abona ari umunyabibazo. Buriya ntibiri muri gahunda y'Imana yuko duca mu bibazo kugeza ubwo umuntu akureba mu maso akamenya ko uri umunyabibazo. Oya, Imana ifite igishura cyayo ijya yambika abanyabibazo ku buryo ushobora guca mu bukene, abantu bakazaza bahaguruka aho bari bakaza kukuguza amafaranga, mukaganira bakakubwira bati shawe tubwire we muri no minsi warayabonye ukurikije ukuntu usa. Naho ni igishura cy'Imana yakwambitse kugira ngo abantu batabona isoni z'ubwambure bwawe. Uyu mubyeyi
amaze kubona yuko ubupfakazi buzamujyana kure y'Imana, agatandukira kandi afite misiyo yo kuzamenya kuvuka kwa Yesu, yihaye gahunda. Bibiliya iravuga ngo yahoraga mu rusengero aramya Imana, yiyiriza ubusa, asenga ku manywa na nijoro. Amen. Ibi bintu uko ari bitatu byavuyemo imbaraga ziganza ibibazo yari arimo. Ntiyongeye kujya gushaka undi mugabo, kuko yaravuze ngo ibi bintu birahagije kugira ngo Imana imbere umugabo. Mu matiku y'abandi bagore, abagore babaga barasenzwe, babaga barimo kwirebesha neza ku bandi bagabo ngo babatware. Mu gihe cya Yesu, umugore wagiraga amafuti bamukubitaga urwandiko, umugabo yaraguhamagara agaseka, yarangiza akakubwira ati uzi imyaka twabanye, uzi ko wari sheri wanjye, ugakanura amaso, yarangiza agahita akubwira ati nakwandikiye ibaruwa. Umudamu akagira ngo handitsemo ngo guhera uyu munsi ndagukunze cyane. Habaga handitsemo ngo ndaguhaze imbere y'amategeko, subira iwanyu uzashakire ku wundi mugabo. Uru rupapuro rwararyanaga, umugore warwakiraga yamaraga igihe yihishe mbere y'uko asubira mu bantu. Uyu mubyeyi ntiyigeze aca muri ibyo bintu byo gushaka undi mugabo. Yafashe umwanzuro agahora mu rusengero rw'Imana kubera amagambo adasanzwe yahaboneraga. Yaramyaga Imana, yafataga gahunda yo kwiyiriza ubusa, kuko kwiyiriza ubusa bifite imbaraga ku bibazo ducamo. Icya gatatu, yasengaga ku manywa na nijoro. Ntabwo yasengaga ku isabato gusa, ntabwo yasengaga ku cyumweru gusa, ntabwo yasengaga ku ijuma gusa. Nubona abantu basenga batunzwe n'isengesho rimwe mu cyumweru, uzamenye ko abo bantu bari mu manegeka, ntibazamenya aho ibihe biri. Nshuti zanjye, ibi bintu bintera gukunda umwami Yesu. Mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya mbere umurongo wa 20, wakwibaza ngo ni ukubera iki Imana yohereje umwana wayo? Ese Imana ni komedi yakinaga? Ni teatres? Oya. Igice cya mbere umurongo wa 20, urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto. Ibyo Imana yasezeranije byose muri we nimo ye iri. Amen. Muri Yesu niwe Imana yageneye ko izaza ivuga yego. Ubu abantu benshi barashaka kubaho, barashaka ubutunzi, barashaka kugira umugisha, barashaka iki? Ibyo bintu byose Imana yarabifashe ibishyira muri Kristo Yesu. Irangije Imana ivuga ko umuntu uzagira icyo asaba cyose mu izina rya Yesu, Imana arimo izavugira ngo yego. Reka ngire ikintu mbabwira, buri gihe ahantu hose uzashakira hatari muri Yesu ntuzabona yego y'Imana, uzahora ubona zahoya gusa. Ibyo Imana yasezeranyije byose muri we nimo ye iri. Nicyo gituma ari we udutera kuvuga ngo amen, ngo Imana ihimbazwe natwe. Nshuti zanjye, muri uyu mugoroba nagira ngo nkubwire ngo Yesu niwe udutera kuvuga amen. Kandi impamvu adutera kuvuga amen nuko muri we arimo yego y'Imana iri. Niba byaranze rero ukaba warabuze umuryango, ukaba warabuze ubuzima, ukaba warabuze ahazaza, ukaba warabuze amahoro, ukaba warabuze imibereho, ukaba warabuze epfo na ruguru, ukaba urimo no kureba imbere yawe ntuhabone, ukaba ukeneye Imana kwikubwira ngo yes, muri Kristo Yesu nimo Imana yavuze yego. Kandi muri Kristo Yesu nimo Imana yavugiye ngo hoya, ihagarika imbaraga za Satani. Imana iteganya yuko umuntu wese ushaka izi ndangagaciro azazibona muri Kristo Yesu. Muri uyu mugoroba nsoza, ndabasabira izi ndangagaciro kugira ngo tube abantu badaheranwa n'ibibazo, tube abantu badaheranwa kuba ibibazo bimazemo imyaka myinshi. Ntabwo ari turufu zereka Imana, kuko nuriya mubyeyi wamaze iriya myaka mirongo ingahe ntabwo ubupfakazi bwamucumuje. Kuko ibyo rero icyo nagira mbabwire ni kimwe,
saba Imana igushakire uburyo wayibonera umwanya. Saba Imana igira ikintu kidasanzwe ikora mu buzima bwawe. Ndagira mbabwire ngo isi ni ikibuga kinyerera, buri muntu wese aba azikubita hasi mu buryo bwe, ariko nshimira Imana yuko Yesu ari we utwegura. Bishoboka ko muri no minsi ufite icyakunyereje ku kibuga ukaba waraguye, ariko Kristo arifuza kugufata ikiganza kugira ngo akwigishe uko bagendera mu bunyereri kandi ntibagwe. Ndasoza ndarika buri muntu wese gushaka umwami Yesu kugira ngo abashe kubona yego y'Imana. Reka ngiye ikintu mbabwira, turi mu bihe byegereza amatora. Mu matora umukandida wese aba akeneye yego yawe. Buriya uramutse winjiye mu cyumba cy'itora, warangiza ukagenda ugahagararamo ugaturama ugasohoka, abakandida bose ubatwitse, niko babyita. Uramutse uje rero bakavuga bati muze gushyiraho igikumwe, ukahagera ugahita uvuga uti igikumwe cyanjye ndakibimye, ugahita ufata ino ry'igikumwe ukarikubitaho. Baribara? Simwe mbara? Simwe mbaza? Uramutse ufashe wino ukayishyira ku ino ry'igikumwe warangiza ugahagara ku rupapuro ugakandagiraho, bari iryo jwi ryaba ari ijwi. Reka da, reka mbabwire rero, buriya mu matora buri muntu wese aba agukeneyeho yego. Icyo nashaka kubabwira, mbaguterera Imana yego, nayo ikaguterera yego. Muri banke njya nkunda cyane, muri banke uraza wajya kubona ubuje gushaka amafaranga kandi amafaranga ni ayawe, ariko uratangira ukandika ibintu byinshi wirukanka, witaba telefone arondaje ndi kuri gishe. Yarangiza mbere yuko aguha amafaranga uba wamuhereje ibipapuro, nawe aguhereza ibindi, yarangiza ati banza usinyangaho iby'amafaranga nta wamenya. Uko rero muhererekanya biba bivuze ngo ntabwo uzagaruka guteza ingaru. Ni nako bimeze, byanga byakunda hari ibintu Imana igomba kuguha ari uko nawe uyihaye yego. Kubw'ibyo rero yego y'Imana ndayikeneye, ariko Imana nayikeneye yego yanjye. None muri uyu mugoroba urahitamo iki? Terera Imana yego, uhitemo Imana kugira ngo nayo iguterere yego, utangire ubeho. Ngibyo ibyo mbifuriza mu izina rya Yesu. Ese hari umuntu ushaka gufara ibintu byinshi twagiye tugerageza, ubwabyo bikatwereka ko ari hoya. Twagiye dushaka kubaho ubuzima buratubwira ngo hoya. Twagiye dushaka kubaho tunezerewe tudafite ikintu kidushinja umutima, ariko imitima nama yacu yaratubwiye ngo hoya. Twagiye dushaka kubaho twiyaranja tutagukeneye, ariko ubuzima n'imibereho y'uyu munsi birimo biratubwira ngo hoya. Muri uyu mugoroba rero tugize amahirwe yo kumenya ko icyo umwana wawe yavukiye kwari ukugira ngo ujye umuvugiramo yego, kugira ngo abakiriye yego yawe nabo bakubwire yego, ubuzima bwabo buhindure. Mpagararanye n'abana bawe bifuza impinduka idasanzwe, kandi saba bonyine, ndakwereka n'abahagaze, ndakwereka n'abatambuka babashije kumvira ijambo, kugira ngo Mwami Uwiteka uduhe indangagaciro zizatubashisha kuzabasha kukureba mu maso ubwo uzaba ugarutse, kandi udubwire yego, kuko iyo uvuze yego nta wavuga hoya. Iyo ukinguye nta ukinga, kandi Mwami Uwiteka iyo ucanye umucyo nta mwijima waturuka ahantu aho ariho hose. Iyo utubumburiye igipfunsi ukaduhereza nta n'umwe wagira icyo atwara mu byo waduhaye. None Mwami Uwiteka muri uyu mugoroba tukubwiye yego, nawe ngwino tubwire yego, tubisabye mu izina rya Yesu, amen.